Ndi umugore umaze igihe gito nshatse, gusa ndasenga n'umugabo wanjye arasenga, ariko ubu dufite ikibazo dusa nk'aho duhuriyeho kidukomereye. Ariko nk'abantu dusenga dukomeje kurwana intambara ikomeye. Dina, amafaranga yari ari kuri konti zacu yose agiye. Ndamuzi. Mana, ndagukunda. Yaretse gukomeza kubabaza ababyeyi. Kuko nanga kubona mabuja wabaye ma. Amen. Yarize nanjye mba numva nabi. Ko muri message kuri telefone. Message? Hoya. Ibi ni ibiki? Rugamba ni ibiki? Rugamba, nanjye ndi kubwirwa ibigiye kuba, gusa ndakwinginze nyumva. Barengere, ibintu nk'ibi ngibi bikurikirana. Kubera iki ibi ngibi aribo babikora? Ubu nta nzu, nta modoka, nta mafaranga, nta namba. Ubu se Ruga, murabigenza mute? Ndabona uko wakwihakana iyo mana bya nyirarubeshwa, kuko aho bari ntabwo bari bubone ko mwayihakanye, wenda bakabasubiza mu byo babanze. Dina, njyewe ubona gutya singuruka n'ibiguruka, kuko nzi neza yuko ibi nzabirenga nkaba umuntu utandukanye n'uwo iwacu batekereza ko nzabaho. Kubo n'ibintu byose bisa nk'aho byatejwe cyamunara. Muraba mu giti nk'inyoni. Kubyakira bizamugora cyane, ariko uzamube hafi, kuko mbona ari wowe ukomeye cyane kumurusha. Ikindi nshaka kukubwira nuko imbere yanyu ari heza cyane, ariko muzabanza kunyura mu nzira inyerera cyane. Ariko nk'umuntu usenga maze kubona ko ibyo nigishijwe ari byo, icyigisho cya mbere nibutse n'icyayo ngo nkande. Yobu, Dina, Yobu yari umugabo, yari umukire, yari afite ubutunzi, yari afite abana beza benshi, yari afite abagaragu, yari afite byose.
ariko mugahe gato ibyo byose birashira. Dina, umwanya muto nk'uguhumbya byaragiye birayoyoka nk'uko ibyanjye bigenza. Ariko se ruga uwo Yobu n'ibyo kubura byose bishatse kuvuga iki? Uwo Yobu se niwe mana yanyu? Dina, ubu mbonye yuko ngeze mu gahe keza ko gusenga nkiyegurira Imana, kuko n'ubundi mbonye ko iby'isi byose ari ubusa. Yobu, Yobu ntiyaretse Imana ye. Yobu, Yobu ntiyaretse Imana ye. Yobu, Yobu ntiyaretse Imana ye. Ubonaga iby'isi byose ari ubusa. Yobu, Yobu ntiyaretse Imana ye. Yobu, Yobu ntiyaretse Imana ye. Yobu, Yobu ntiyaretse Imana ye. Nabonaga iby'isi byose ari nk'ubusa. Havuye mu nda ya mama ntacyo nambaye. Subira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Uko ibyo byose ari nko kwiruka mu muyaga. Nabonaga iby'isi byose ari nk'ubusa. Yobu, Yobu ntiyaretse Imana ye. Yobu, Yobu ntiyaretse Imana ye. Yobu, Yobu ntiyaretse Imana ye. Yabonaga iby'isi byose ari nk'ubusa. Ariko rero ngiye narumva muba basazi cyangwa Dina, ubu tuvugana maze kuvugana n'Imana yanjye. Ngwiki Teresa, Tere, ngwiki? Ntabwo bishoboka. Mabuja! Sibyo se shahe. Mabuja! Akira so. Ako mana yakibi nibyo. Ubu koko naha tugeze? Nzi, ni ibiki byanditse mu mwandiko papa?